Niriwe neza, nitwa Gatesi Vesine, ndi umubyeyi, ndubatse, mfite umugabo n'abana batatu. Ndashima Imana kuri uyu mugoroba yuko impaye umwanya wo kuganira namwe. Ndi kubaganiriza, ndi ijwi ry'abafasha banyu, ndi ijwi ry'abagore banyu, ndi ijwi ry'ababyeyi, kugira ngo mubashe kudutega amatwi muri uyu mugoroba. Dufite insanganyamatsiko igira iti: ni ibiki abagore bifuza ku bagabo babo kugira ngo bibafashe kuzuza inshingano mu buzima bwacu bwa buri munsi? Hari inshingano tugira, hari inshingano abagabo bagira, hari inshingano abagore bagira, ariko kugira ngo izo nshingano tubashe kuzuzuza, tujya dukenera ubufasha, tujya dukenera inyunganizi, tujya dukenera amaboko y'abandi bantu kugira ngo badufashe kubasha kugera ku byo twifuza kugeraho. Ni muri urwo rwego naje nk'ijwi ry'abagore banyu, naje nk'ijwi ry'abafasha banyu kugira ngo mbashe kubabwira ikiri ku mitima yabo. Muri abatware bacu, muri abagabo bacu beza, twishimira, dukunda, abantu Imana yaremanye icyubahiro, abantu Imana yaremanye ubwiza, ubuhanga n'ubwenge, abantu Imana yaremanye ubushishozi, akaba ari nayo mpamvu yabahaye kwitwa abatware. Nuko mwari mwujuje ibyangombwa byose byo kuba abatware, nicyo cyatumye mubabo kugeza uyu munsi wa none, natwe tukaba abafasha banyu. Reka dutangize ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro igice cya mbere, umurongo wa 26 kugeza ku wa 28. Haranditse ngo: tureme umuntu agira ishusho yacu, ase natwe, batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Imana ibaha umugisha. Imana irababwira iti: nimwororoke, mugwire mu isi, mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo, mutware. Imana ishimwe. Imana ijya kurema umuntu, yamuremye yamwitondeye, yamuremye yamutekerejeho, yamuremanye ubutware, kandi itangira kurema umuntu bwa mbere yaremye umugabo, ari na we yahaye ibyo byose, imuha ubutware bwo gutegeka ibiri mu isi yose. Hanyuma haza kubaho ikintu gikomeye. Imana itegereza umugabo, ibona ko atari byiza ko aba wenyine, ikenera kumuremera umufasha umukwiriye. Ni kuri urwo rwego cyangwa se ni muri uwo mwanya yafashe icyemezo cyo gusinziriza umugabo ubuticura, irangije imukura mu rubavu imuremeramo umugore. Ikintu gitangaje ahangaha kinakomeye ni uburyo ki uwo mugore akimara kuboneka mu maso y'umugabo, umugabo yamuhawe nk'uko yahawe ibindi byose kugira ngo abyite izina, yahawe inyamaswa ngo azite izina, yahawe ibiri ku isi ngo abyite izina, ariko ageze kuri uwo mugore ngo amuhe igisigo, aravuga ngo: uyu nakara ko mu mara yanjye, nakagufa ko mu magufa yanjye, ngo azitwa umugore kuko akuwe mu mugabo. Imana ishimwe. Icyo gisigo umugabo yahaye umugore uyu munsi wa none ni ikintu kimukurikirana ubuzima bwe bwose. Umugore akurikiranwa cyane n'icyo gisigo, ahora yumva umugabo yamuvuga neza, ahora yumva umugabo yamwita neza, ahora yumva umugabo yamuha affection, yamwitaho nk'ubwo buryo yamwitayeho akimara kubona ko avuye mu rubavu rwe. Mu by'ukuri ubutware Imana yahaye umugabo bumwemerera guha izina umugore we, bivuze ngo uyu munsi amazina abagore banyu bitwa nayo mwabahaye. Nuwo ngo umugabo mu rugo afite ububasha, afite ubutware, afite ubushobozi bwo guha umugore w'izina ashaka. Bisobanura ko umugore ushaka wamubona, umugore umeze nk'uko ushaka bitewe n'icyo washyize muri we. Kirya gihe Adamu amara kwita Eva ariya magambo cyangwa se amara kuyamuvugaho kuriya, Eva ntekereza yarahise yiyumvamo koko ko ari ubuzima bw'umugabo we, namaraye nakagufake, arabyishimira arabinezererwa. Kandi batware bacu, ibyo ngibyo namwe murabizi, mujya mubikora iyo muri kuturambagiza mushaka ko tuza kuba abafasha mu ngo zanyu, mutubwira amagambo meza. Ahanini cyane ni nayo dukurura kugira ngo twemere kuza kubana namwe, tube mu buzima bwanyu, namwe mube mu buzima bwacu.
ni muri urwo rwego iryo jambo uba wavuze rikurikirana umugore ubuzima bwe bwose agahora yumva ashaka kuryumva kuko niryo ryamugeze uwo yabaye we niryo ryamukururiye kuba umugore mu rugo rwawe nababwiye ngo naje mu ijwi ry'abadamu naje mu ijwi ry'abagore kugira ngo mbashe kubabwira icyo abagore batekereza mu by'ukuri umugore imana nawe ifite uko yamuremye yamuhaye inshingano zitandukanye imwitaho imuha ubushobozi buhwanye n'inshingano yari yamuhaye kandi murabizi inshingano z'abagore nyinshi turabyara tukarera tukita ku ngo zacu tukita ku batware bacu tukaganduka tugerageza kubafasha mu bintu bitandukanye ariko hari igihe dutezuka kuri izo nshingano ku mpamvu zitandukanye ari muri urwo rwego naje kubabwira ngo hariho ibintu abagore bavuze ko bifuza ko abagabo babafasha kugira ngo babashe kubahiriza inshingano zabo neza muri ubwo butware Imana yahaye umugabo aramutse atavuye mu nshingano umugabo akaguma mu nshingano ye yo kuba umutware yo kubona ikintu akagiha izina yo kubona ikintu akagitegeka akakiyobora kikaba cyiza ndababwiza ukuri ko ingo zaba nziza mu buryo bukomeye muri gahunda y'Imana umugabo agomba kuba umutwe agomba kuba umuyobozi mu yandi magambo umugore we akamwunganira cyangwa se akaba umuyobozi wungirije niko biremye ni nako bikoze ni nayo gahunda y'Imana ariko uyu munsi ibintu byarahindutse byaracuramye ahantu usanga abagabo baba bayobozi ariko bagashaka kumera nk'abashaka kuba bayobozi kandi already baravutse ari abayobozi barahawe ubwo butware uhereye bakiremwa iyo umuntu ashaka kuba icyo yamaze kuba cyo kenshi biramurushya kandi iyo bimurushya arushya n'abamuri iruhande arushya entourage ye arushya abantu bamukikije kubera ko arashaka guhinduka icyo yamaze kuba cyo hari abantu bake muri ubu buzima rusange tubaho muri iyi si baciriritse iyo ashaka kuhabwa icyubahiro afite ukuntu yikakaza kugira ngo ahabwe icyubahiro ababizi ko afite izina riciye bugufi ababizi ko afite izina riciriritse ariko kubera yuko afitiye kompleksi agakora ibikorwa bishaka guha izina ry'agaciro mujya mubabona ahantu hatandukanye ntabwo ndi bubavuge ngo mvuge ngo uyu n'uyu nguyu oya hari abantu mubizi neza ko bafite izina riciriritse bafite titre ziciriritse iteka ryose barwana intambara yo kuba abantu bakomeye kandi bakabikora nabi bakikanyiza bakabona amakosa aho atari bakagaragaza ibibazo aho bitari ku mpamvu z'uko bashaka kuba bakomeye ariko mu by'ukuri umutware we umugabo ahava akagera Imana yamuremanye ubutware buri muri we afite icyubahiro yaremanywe kiri muri we cy'umwimerere kidashakishwa n'umwana mutoya w'umuhungu uvutse icyo kintu arakivukana ariyumva akabibona ko afite icyo cyubahiro kandi natwe abadamu tujya tubireba tukabimenya ukamenya ko umugabo ahava akagera ari umuntu wo kubahwa kuko ariko Imana yamuremye rero iyo tuje mu ngo gushaka tuza tuzi neza ko muri abayobozi b'urugo kubera ko tuzi kandi twana amenye neza yuko nta entité cyangwa se company cyangwa se cooperative cyangwa societe runaka iyoborwa n'abantu babiri ntabwo abayobozi bashobora kuba babiri mu rugo rumwe ntibishoboka ntabwo bashobora kuba abayobozi muri societe imwe ari babiri bose bafite ranka imwe natwe abadamu turabizi yuko abagabo aribo bafite ranka ya mbere tukaza tubakurikiye ariko hari ikintu kimwe gitangaje nuko kenshi kubera yuko abagabo bashaka kutwereka ko aribo bakuru kandi dusanzwe tunabizi usanga hari igihe bitwica bikatwangiza kubera ko baba babikoze muri bwa buryo navuze mbere bwo gushaka guha agaciro izina ryabo kandi already bagafite ugasanga barabyangije ni muri urwo rwego abagore bavuze ibintu bigera ku munani bisa naho bibabangamije abagore bafite ikibazo cyangwa bafite icyifuzo cy'uko abagabo babafasha gukundwa bakabibereka nk'uko Adamu yabigenje kuri Eva Eva yarakunzwe arabyerekwa abwirwa amagambo akomeye aravuga ngo arabwirwa ngo urakara ko mu mara yanjye uri akagufa ko mu magufa yanjye witwa umugore kuko kuwe mu mugabo ahabwirwa icyo gisi ngizo rero abagore bifuza gukundwa barabizi ko mwabakunze mukabakura mu bandi bakobwa mukabagira abafasha banyu mukabagira abagore banyu mukabagira banyina babana banyu ariko barifuza
nifuza ko mubaha urwo rukundo mu magambo mwamye mukoresha mukomeze muyakoresha ibikorwa byiza mwamye mubakorera mukomeze mubikore kugira ngo abagore biyumvemo ko uyu munsi wa none bagikunzwe n'icyo kintu gikomeye cy'ibanze bifuza barashaka ko mubakunda mukabibabwira mukabibereka bakabyumva bakabibona mu bikorwa byanyu bakabona urukundo kuko kiriya gisigo kirabakurikirana kuko biriya bintu ni ibintu biri mu mwuka ntabwo ari ibintu abantu bigana abandi ni ikintu cyavuye mu mutima ku mutima neza w'umugabo arakivuga rero iyo urukundo ruvuye ku mutima wawe ukaruvuga ukarukora ukabyereka umugore arabyishimira ntabwo bagaye ko badakundwa barabizi ko bakundwa ariko abagore bifuza gukundwa bakabyerekwa ntimuceceke mukabigerageza mu bikorwa hanyuma icya kabiri abagore bifuje guhabwa agaciro abagabo bakamenya yuko nubwo ari umugore yungirije ariko kandi afite agaciro akwiriye kubwirwa amakuru yose akwiriye kugirana ibiganiro n'umugabo bakanoza inama z'urugo rwabo ntabwo bifuza kuyoborwa buhumyi ntabwo bifuza ko nababwira nk'abantu b'abanyamahanga bari muri urwo rugo bifuza ko imishinga yanyu bifuza ko ibikorwa mukora ibyo muteganya kugeraho mu iterambere ibitekerezo byanyu mugerageza kubibaganiriza nabo bakabaha ibitekerezo kuko muri kampani runaka iyo umwe ari umuyobozi undi ari umusigira we iteka ryose yagiye kugenda aramubwira ati ukore bya bindi twari twasezeranye ko tugiye gukora bya bindi byari biri pending ubikore ntabwo bimubwira azi neza yuko atabizi n'abagore rero bifuza ko mwabasha kujya mubaha agaciro mukababwira imigambo n'imigambi yanyu ndetse mukabaha umwanya mukabaha urubuga rwo kugira ngo babafashe kubishyira mu bikorwa ni muri urwo rwego bavuze ngo bakeneye agaciro mukabafata nk'abantu bafite ubwenge bukora bafite ibitekerezo bizima ku buryo mujya mujya inama bityo bizatuma mutabatonganya imbere yabo bayoboye abakozi bo mu rugo abana kuko buriya ukuntu sosiyete iba yubatse iyo umwe ari mukuru undi agakurikiraho hasi haba harundi hasi harundi hasi harundi iyo wafashe umuntu umuyobozi mugenzi wawe mukurikirana mu nzego ukamubwirira amagambo atari meza cyangwa se ukamutesha agaciro mu maso y'abakozi bari hasi icyo gihe nabo ntibaba bakimwubashye bityo niba ari n'ikosa yakoze runaka bituma babandi batamwubaha noneho uko kutamwubaha bigatuma bakora amakosa mu mirimo yabo yo hasi kandi ya makosa bakora n'ubundi akongera akitirirwa wa muntu niyo mpamvu abagore ntibifuza ko babwirwa nabi mu maso y'abana mu maso y'abakozi mu maso y'abavandimwe babo cyangwa abavandimwe b'abagabo babo bifuza ko mwajya mubabwira nk'abayobozi bagenzi banyu mukurikirana mu nzego kugira ngo babashe kuba bagira agaciro ku buryo ibyo bayoboye bitangirika hanyuma murabizi cyane ko hari imitungo abashakanye bagira peimporte iyo ari yo yose abagore bifuza kugira uburenganzira mu kujera mu kumanajinga cyangwa se mu kuyobora iyo mitungo mukaba mubiziranyeho ukamwereka uko akwiriye kubibamo kuko kenshi murabizi iyo umwe agiye undi agasigara biba ari ngombwa ko ayihagararamo birakwiriye ko wa mugabo we dusubiye haruguru wongera kwibuka ko wa mugore ni umusigira wawe aho utazaburi akwiriye kuhaba kandi akahaba nk'aho ari wowe uhari niyo mpamvu ibintu mukwiriye kubikora mu buryo buri paralele ukamwereka ibintu byose mu buryo buri paralele ukamuremamo ubwenge ukamuremamo icyizere ku buryo absence yawe cyangwa kubura kwawe umugore wawe abahari uzi ko uyu munsi hari umugabo ugira ipfunwe ugira isoni akagira n'ubwoba bwo kuba yaba adahari akibaza ngo iby'urugo rwe bizayoborwa bite ni kubera ko utatoje umugore wawe kuyobora iby'urugo rero abagore bifuza yuko imitungo y'urugo bagira uruhare mu kuyiyobora kandi bakayimenya kugira ngo aho utari abahari nk'umusigira wawe nk'umufasha wawe nk'umugore wawe kandi nk'umukunzi wawe hanyuma hari ikindi kintu cya kane bavuze abagore barifuza ko bahabwa igihe mukabatega amatwi igihe bifuje kugira icyo bababwira umugore nta wundi muntu abwira yumva yifuza kubwira umugabo we akamubwira ibyahise ibyatambutse umugore yifuza ko wamutega amatwi ntumubangikanye n'akazi ntumubangikanye na telefone
telefone n'umubangikanye n'izindi nshuti akagira umwanya we wihariye akamenya ngo nanjye mfite urubuga rwanjye rwo kuganira n'umukunzi wanjye n'umugabo wanjye akamenya amarangamutima yanjye akamenya uko nishima akamenya uko mbabara akamenya uko ndayajisa nta wundi aba yifuza ko yabimenya usibye umugabo we wenyine ariko kubera ko nta mwanya mubaha wo kubatega amatwi bibakurizamo ibibazo bikomeye kuko hano hanze hari ibirura muntu aho ibirura muntu bishobora kuza bikayambika uruhu rw'intama akamutega amatwi akamwumva kandi umuntu wa parvenye gutega amatwi umugore rwose nta kindi kintu kiba gisigaye amutwarira umutima bikemera rero bagabo bacu batware beza muduhe umwanya mudutega amatwi nta byinshi bidasanzwe nta bihambaye kandi muri uko kudutega amatwi bituma mumenya capacity intellectuelle yacu bituma mumenya urwego rw'ubushobozi dufite aho bugarukira mukadufasha kubwongera kugira ngo tubashe kubahagararira aho mutari hanyuma ikindi kintu abadamu bifuje nuko bifuje ko murinda ubudahemuka mukirinda nta mugore mwiza nk'uwawe buriya nta n'umugabo mwiza nk'uwanjye cyangwa nk'uwundi mudamu ariko kubera yuko mutasabana utamuzi hari ibice bimwe utazi bye ntabwo uzi amarangamutima ye ntabwo uzi ukuntu ashobora kwishima mu buryo budasanzwe kubera ko nta mwanya umubonera ntabwo ubona ko umugore wawe yaba mwiza ndetse kurusha undi buriya bagufatiye umugore hakagira undi mugabo umujyana akamwitaho akamuha agaciro k'umugore akamutera guseka akamuha ibitwenge byo mu mutima akamuha kunezerwa ko mu mutima wareba ubwiza umugore wawe ahavana yiyitaho akaba mwiza agahinduka akagira umutima ukeye akagira mu maso hakeye ndetse no mu bundi buryo bwose akikesha rero nta muntu uruta umugore wawe rero abagore bifuje ko mwarinda ubudahemuka baragerageza kugira ngo birinde batabahemukira nk'abatware namwe mwirinde mwere kujya mu bandi badamu mutekereza ko bafite ubwiza buruta ubw'abanyu umugenze neza umukorere byiza umubwire neza umuhe umutima mwiza urebe ngo arakubera umugore w'igitangaza ukabona ntabwo ari wa wundi wabonaga hanyuma hari ikindi kintu abadamu bantumye kubabwira ngo mureke mubafashe kunoza imibanire yabo n'ababyeyi cyangwa se abavandimwe banyu nk'abatware babo kubera ko usanga akenshi iyo umutware ya parvenye kugisha inama mama we mushiki we umuvandimwe wundi ibikorwa by'iterambere akaba ari bo babikorana amakuru ye n'amabanga ye akaba ari bo babibika bituma umugore atagira agaciro mu muryango kandi bigatuma umugore adevelopa umutima mubi akagira umutima mubi akagaragara nk'aho nta bushobozi afite iyo ukunze kwita umwana ikigoryi cyangwa igicucu cyane kenshi agera hakakiba niyo mpamvu abagore bifuza ko mugerageza kubagirira icyizere mukababitsa amabanga mukabafasha kubana na belle famille yanyu muvukamo umugore wamuhaye agaciro muri famille uvukamo imuha agaciro kuko hari ikintu gitangaje wagiye kujya kumushaka kubera ko utari satisfe ntabwo wari uhagijwe no kubana na mama wawe niwari uhagijwe no kubana na mushiki wawe cyangwa murumuna wawe cyangwa mukuru wawe ahubwo wari ukeneye undi muntu uwo muntu wari ukeneye rero niwe ukuri iruhande akeneye ko umukonfia umuha icyizere memu cy'umuryango wawe uzi iyo wahaye umugore icyizere cy'umuryango wawe ni ikintu gikomeye cyane agerageza kuwitaho ariko iyo wamweretse ko ufite ubwiru ufite ikintu uhisha ukinga ku muryango wawe bituma awufata nk'abanyamahanga akababona nka rubanda rero batware bacu bagabo bacu nimuduhuze na belle famille turazikunda ntabwo tuzanga na biriya tujya twumva ngo baramukazi na ba nyirabukwe ni ibibazo ntabwo ari ibibazo mu by'ukuri ahubwo biterwa n'uburyo umutware yagerageje kujera iyo situasiyo cyangwa se iyo relasiyo iri hagati ye y'umuryango we n'umugore we yashatse hanyuma murindi ijwi abadamu bantumye ngo mu gihe cyose mugiye gusabana bwa busabane bw'abashakanye muzi neza bakeneye ko muzajya mubafasha kubyitegura mu gihe icyo gikorwa kigiye kubaho kubera ko abadamu benshi abagore benshi barekarama icyo kintu niba ari ikibazo cyo kutamenya niba ari ikibazo cyo kutabyitaho ntabwo twamenya kugeza ubu ngubu hafi y'abatware benshi bagira icyo kibazo kuko kibirekaramwa n'abagore benshi ariko ntekereza ko bwaba ari ubumenyi buke ari ubumenyi bukeya twazifashisha ahari abapasiteri bacu cyangwa se n'abandi bantu babifiteho ubumenyi kugira ngo babashe
kubafasha kugira ngo mukomeze mwubake ingo nziza ariko mu ijwi ry'abadamu barifuza ko muzajya mubafasha kubategura mu mutwe mu bitekerezo mu mutima ariho hahandi natangiriye mvuga ngo bakeneye gukundwa bakabyerekwa buryo umugore wamukunze ukabimwereka mba nta nubwo yagorwa n'ikintu icyo ari cyo cyose nta nubwo yarekara mu kudategurwa rero icyo kintu baracyifuza kugira ngo mubategure mubiteho mu gihe cy'igikorwa nk'icyo ngicyo kugira ngo batazajya bakomeza guhura n'imbogamizi namwe zikabageraho zikabafekta hanyuma mu gusoza mvuga iby'inshingano z'abagabo cyangwa se ikimana yagize umugabo ibyo bintu byose tubabwiye ntabwo ari ibintu mujya kwiga hanze ni ikintu Imana yabaremanye muragifite kibarimo kibuzuyemo ari igitabo nigeze soma kivuga umugabo mu mugambi w'Imana nahantu nasomye nsoma urugero ruvuga ngo umupolisi wo mu muhanda umwambaro yambaye umuhesha agaciro ugatuma abashoferi abakomeye n'aboroheje bamuha agaciro igihe cyose atanze itegeko aravuga ngo mbese ntibizarushaho kuba iby'icyubahiro n'iby'igiciro umugabo naguma mu mugambi w'Imana agakora icyo Imana yamuremeye kuba umutware kandi ko kuba umutware bigusaba kuba ufite ibyangombwa byose byo kuba umutware ntekereza ko bizaba byiza kurushaho abagabo bavuye mu mugambi w'Imana ntibishoboka cyane ko bashobora kubaka ingo nziza ariko abagabo bari mu mugambi w'Imana birashoboka cyane ko bashobora kubaka urugo rwiza batitaye ku kindi kintu icyo ari cyo cyose hanyuma reka nkomeze mbabwira ngo uyu munsi wa none tubona ko umugabo ari nk'igisonga cy'Imana ni ibaze igisonga cy'Imana urebe ubwenge urukundo imbabazi Imana igira niba uri igisonga cy'Imana wakakwiriye kuba ufite icyo kintu muri wowe mu byo yaremwe byose igihe yabikuzaniraga ukabyita izina cyangwa se igihe yabizaniraga umugabo akabyita izina nibwo yamuhaye kuba umutware ikigeretse kuri ibyo ngibyo Imana imuha kuba umutambyi w'urugo rwe Imana imuha kuba umurinzi w'urugo rwe buriya urugo ntabwo ari amazu ntabwo ari ibibanza ntabwo ari ibyo dutunzemo hariya bishashe mu butaka ahubwo urugo ni umugore wawe uri umutware we umugore wawe uri umutambyi we ni wowe umusa bira ku mana ni wowe umwigisha gusenga ni wowe umuyobora mu gusenga n'umukumenya kwitwara imbere y'Imana ariko kandi ukaba n'umurinzi we ukamurinda ikibabaza ukamurinda icyamujyana kure ukamurinda kugira ubwenge bukeya ukagenda umufasha kandi mu bugwa neza niyo mpamvu twifuza ko umutware abafatiye ya mbere mu kubaka urugo rwiza hanyuma mu gisigo ko Adamu yahaye Eva cya gisigo cyagaragazaga ko Eva ari umukunzi w'umugabo we natwe dukeneye ibisigo mudusiga kugira ngo tumenye ko ari mwe bakunzi bacu ni ukuri ntabwo biruhanyije icya mbere ni umutima ukunze nta gitangaza kirimo niba hari ikintu nabonye cyoroshye n'umugore hanyuma nyuma y'uko Adamu na Eva babana habayeho kubabwira ngo bagende babyare bororoke bivuze ngo bazabyara barere bazaba bafite abana uburezi bw'umwana uburere bw'umwana bugirwa na se na nyina nyina agira ibyo atanga ku ruhande rwe ariko kandi na se akagira ibyo atanga ku ruhande rwe bivuze ngo umugabo uko byasa kose azabazwa uburere bw'umwana we kuko niyo hano hanze bagiye kuvuga baravuga ngo umwana wa kanaka ntabwo bavuga ngo umwana wa Muja wa Maria cyangwa se ngo umwana wa Bernadette oya bavuga umwana wa Kayijamahe bavuga umwana wa Venanti n'abandi bose niyo mpamvu bikwiriye ko mumenya ko muri abarezi b'abana banyu abagore ntibabyikorere bonyine kuko nasanze bafite n'ibibazo bikomeye cyane byo kuvuga ngo umugabo ashobora kuba hatazi n'umwaka umwana yigamo atazi n'imyaka umwana afite adashobora no kumenya amazina y'abana be yose rero n'abagabo no kwikubita agashyi kugira ngo mubashe gufasha abagore banyu kuzuza inshingano nk'uko twabitangiye tubisoma muri topic yacu y'uyu munsi ngo ni ibiki abagore bifuza ku bagabo babo kugira ngo bibafashe kuzuza inshingano mwabagabo mwe n'ukuri nk'abatware bacu nababwiza ukuri ko ibyo byose twababwiye haruguru muramutse mubigerageje abagore banyu babasha kubaka ingo nziza hanyuma muri gahunda y'Imana umugabo ahagaze neza muri izi nshingano
asubirana agaciro ke. Niba wumva hari agaciro wataye, niba wumva udahabwa agaciro n'umufasha wawe n'umugore wawe, kaba karatakajwe n'uko udahagaze mu mugambi w'Imana nk'uko Imana yakuremye ibitekereza, kuko yakuremye yifuza yuko uba umutware ugahagarara mu nshingano zawe nta kibazo. Kubera ko izi nshingano zikunze kubagora nk'abagabo kenshi, ndetse mukabona ko abagore ari ukwikunda cyangwa se ari ugukabya, niho hahandi usanga abagabo bamwe mutangira kuvuga ngo ibi bintu impamvu ntabigeraho ni impamvu, impamvu ntabigeraho ni impamvu. Muzarebe mu mirimo yanyu mukora, mu kazi kanyu ka buri munsi, iyo wibeshye ugakora ikosa ryo kutubahiriza inshingano mu kazi, barazikubaza bakakwandikira bakakubaza impamvu utazubahirije. Ntabwo uvuga ngo nuriya mukozi wo hasi ngo wananije, ngo nuriya mukozi wo hasi wabigenje gutya, ahubwo uhagarara mu nshingano nk'umugabo cyangwa nk'umuresponsable ukavuga uti izi nshingano zapfuye kubera izi mpamvu ariko ngiye kubikosora. Nawe rero wa mugabo we, umusimana izaguhagarara iruhande ikakubwira, ikakwibutsa ko yakuremye mbere y'uko iremo umugore, ikakwibutsa ibintu yagushyizemo kuko irabizi, ikakwereka agaciro yaguhaye. Ntabwo uzayibwira ngo umugore yarananiye, kuko ubwirizwa kuyobora umugore mu bugwaneza no mu rukundo rwose, ku buryo umugore abasha kugufasha kubaha inshingano Imana yaguhaye ku isi. Nimugerageze mureke abagabo musubire ku nshingano yanyu, bizabafasha kubaka ingo nziza. Abagabo benshi bagira ingo nziza mu bitekerezo, siritiyo bakiri abajene batarashaka, ariko kugira ngo babashe kubikura mu mutwe babishyire mu bikorwa birabananira. Iyo bamaze gushyira umugore mu rugo, akenshi baba bumva ibintu birangiye, ariko nibwo utangiye akazi ka kandi watekerezaga mu bitekerezo byawe uvuga ngo nzubaka urugo rwiza. Bigusaba gukora kandi ugakora mu buryo bukomeye kugira ngo wa mugore uzanye agendere mu cyerekezo cyawe, agendere muri misiyo yawe, agendere muri viziyo yawe, agendere mu ndangagaciro zawe. Ni wowe wo kubikora, ntabwo ugomba kwirengagiza inshingano wahawe, kuko iyo bigenze nabi ingo zirasenyuka, iyo bigenze nabi urugo rwawe rurasenyuka. Iyo utabikoze nk'uko wabihawe n'Imana, uba urimo urakora ikosa kandi n'icyaha, uzabazwa byanze bikunze. Abantu benshi bavuga ko abagore batumva, abagore batumva kandi batagerageje kwicarana nabo ngo babatege amatwi. Abagore, umugore ni umuntu woroshye cyane ku buryo kumwumva, kuko kugutega amatwi biramworohera. Ufite ubuhangange, ufite ububasha, ufite ubushobozi bushobora gutuma umugore agutega amatwi. Wa mugabo we, niba ubasha kuyobora inama ku kazi mugane, niba ubasha kuyobora kampani nini, niba ubasha kuyobora abakozi bandi runaka utazi naho muzahurira, umudamu wawe umaranye umwaka 2-3-5 ndetse n'indi irenga 20-30, mugira ngo byakunanira kumuyobora, n'ukuri ubwo budahangarwa urabufite, n'ukuri ubwo bushobozi urabufite. Ikijya mbere n'igikenewe kuruta ibindi ni uko ugerageza kugira ngo uwo mudamu wawe amere nk'uko wowe wateganije ko akwiriye kumera, urugo rwawe uko warutekereje, uko waruteganije, uko rwifuza, ufite ububasha n'ubushobozi bwo kurugeza aho ngaho. Rero ni ikiganiro nari mbaganirije nshaka kubabwira ngo muri gahunda y'Imana, Imana yakuremeye imirimo myiza yo gukiranuka kugira ngo igenderemo muri Kristo Yesu. Wa mugabo we, mu mirimo yo gukiranuka ukwiriye kugenderamo harimo no kubaka urugo rwawe neza rugasa nk'uko wowe ubishaka, nk'uko byifuza, ariko ukabikora mu bugwaneza, ukabikora mu mutuzo, ukabikora mu kwihangana, imbere urasarura, kuko umudamu yaje nyuma yawe kandi niwe wamuhaye izina. Ni ukuvuga ngo urugo rwawe izina waruhaye niryo rufite, umugore wawe izina wamuhaye niryo afite. Turabifuriza rero gusubira mu mugambi w'Imana, mukibuka ko muri abatware, mukibuka ko mufite ubushobozi, mukibuka ko mufite ibyangombwa byose byo kubasha kuyobora ingo zanyu neza kugira ngo zigire amahoro. Murakoze cyane, Imana ikomeze kubaha umugisha. Turabakunda, tubisumetaho, tubizi neza ko Bibiliya itubwira ko kwifuza kwacu kose rimwe kurangiriraho, kandi koko ibitekerezo byacu tuba twumva rimwe byarangiriraho ibyifuzo byacu. Niyo mpamvu iteka tuba tumeze nk'abana imbere yanyu, ariko kandi mubasha kudukuza tukaba abagore bakwiriye. Murakoze, Imana ikomeze kubaha umugisha.